Muhire Kevin mbere yuko asinyire kipe ya Rayon Sport uzi neza kubyoze bwa ekipe bwa mwinginzo kenshi gashoboka ariko bikagenda byanga Muhire Kevin ntasinyire kugihe biza kugeraho biba ngombwa ko Muhire Kevin asinya anisegura kubakunzi ba ekipe agira ati ntabwo nanze gusinyira Rayon Sport hakiri kare kubera ko nayisuzuguye sinigeze nsuzugura ubuyobozi bwayo sinigeze nibagirwa ko ari ikipe yamfashije kugira ngo mbegeze ku rwego rw'uyu munsi wa none Kevin ati nari mfite ama ekipe menshi twarimo tuganira niyo mpamvu mwabonye ko natinze gukene gusinyira ikipe ya Rayon Sport ariko nanjye kubganya nka Anastas Muhire Kevin numwe mu bakinnyi bavuga make ibikorwa ahubwo bikaba byinshi ntabwo ikintu cyo gusuzugura Muhire Kevin tukimuze hakaba kuba shampiyona yaratangiye Muhire Kevin atari wa wundi tuzi nk'uko wabivuze benshi baza bati se Kevin wa mbere yagiye he ko tubona atari we twabonaga muri ekipe ya Rayon Sport n'umusore wakoraga imyitozo n'imikino n'isho takayikina mu ikipe ya Rayon Sport mbere yuko shampiyona itangiye ni Masudi Juma waje afata Rayon Sport nyamara ni Muhire Kevin umuzi ni Masudi Juma uzi Muhire Kevin tuzi ubwitange n'icyaka bya Muhire Kevin mu mukino Rayon Sport yanganyagamo na ekipe ya Espoir ibitego bibiri kuri bibiri niba mbyibuka ni juru ya gatanu ni juru ya gatanu mani buka neza hari hafa ni juru ya gatanu anganya ibitego bibiri kuri bibiri mu gutaha Masudi Juma ngo yagize atya abwira Muhire Kevin ni gute wowe witwa kuri kapiten ariko ukaba utabwira abakinnyi bawe ngo hagarara mu buryo bumeze gutya na gutya Muhire Kevin yaramubwiye ati aha naha nabaye kapiteni maze igihe kinini mu mupira w'amaguru ibyo nkora ndabizi ntabwo ari byo nshakisha si nibyo nigishwa nta yandi magambo menshi Muhire Kevin yigeze avugana na Masudi Juma habayemo ko nyina aza kuvuga amagambo makeya abaze ariko ari mu butumwa bugene ushaka kumva cyangwa se ubwirwa hakaba kuba ibyo ngibyo biri mu bituma umwuka mubi waravutse hagati ya Masudi Juma ndetse na kapiteni Muhire Kevin nyamara hari imvugo nk'umutozo udakwiye gukoresha ubwira nka kapiteni cyangwa se ubwira abakinnyi hakaba kuba Kevin adakunda umuntu umutalking kuko Kevin amaze imyaka myinshi mu kibuga amaze imyaka itari mike mu ikipe ya Rayon Sport ni ikipe azi ni ikipe yakuriyemo na mbere yuko ava mu Rwanda ajya gukina hanze ni ikipe ubeganyuzemo nk'umukinnyi ni kipe yigiyemo byinshi kumutoza nka Masudi Juma wajya ashinjwa kenshi gukoresha imvugo zikakaye kutavuga rumwe n'ubuyobozi kububwiza ukuri kujya hariya ku karubanda mu itangazamakuru niko navuga akavuga ko yasanze Rayon Sport atari Rayo harimo abakinnyi batari kuri nivo ya ekipe ya Rayon Sport ntabwo ibyo tubimuterera amabuye kuba hari abakinnyi batari kuri nivo ya Rayon Sport byo bari bahari ntabwo Masudi Juma yakosheje ariko ikintu cyo kutavuga rumwe na kapiteni wa ekipe icyo kikaba ikibazo
n'intandaro ikomeye cyane kapitani afite uko aganira n'abakenyi afite uko aganira n'abayobozi GENTIL twibukiranye ko yagiye no guhabwa iki gitambaro cyo kapitani baragihaye Mackenzi akacyanga sinzi icyo wavuga kuri uku gushyamirana kwa Masudi Juma na Muhire Kevin kapitani wa ekipe ya Rayon Sport muri iyi sezon nyamara tuzi ko ari umwe mu bakinnyi beza bafite umupira mwiza banatanga umusaruro ariko nta ujya uburi bimucarenginga nta nubura n'ibimuca intege nibituma Kevin tutamubona cyangwa bari batamubona nka wa wundi wo hambere icyo cyo gishobora kuba intandaro nibyo abantu benshi bagenda bibaza ni byinshi mumenyera ha ni byinshi muzajya mukura hanga nk'amakuru mashya breaking news amakuru mashya ya sport hano mu Rwanda kugeza ubu ngubu Muhire Kevin ntaraba wa mukinyi dusanzwe tose ku rwego rwo hejuru nta muntu utabibona kugeza ubu n'umukinyi utarafatisha kariyeri ye ngo yongere ayizamure ayishyire ku rwego rwo hejuru ibashe kuba yakomera nkuko yarasanzwe akora imyeye twabonye Muhire Kevin wagiye hanze agakina agahirwa agakina mu ikipe y'igihugu agahirwa agakina mu ikipe ya Rayon Sport agahirwa ariko kugeza uyu munsi wa none n'umukinyi yego kubukuru nyine ntikabura ko aka experience ariko n'umukinyi kugeza ubutarajya ku rwego rw'ikipe ya Rayon Sport impamvu mbivuze nuko ubu ngubu Muhire Kevin gafite icyo gitambaro bitewe na Sevoye na Seveye kugeza ubu ngubu navuga ko abakinnyi Muhire Kevin na Nishimwe Blaise basigariye ku mazina gusa wa musaruro batangaga ntago turi kubona kugeza ubu ngubu ikibazo muri Rayon Sport cyarabaye tubona umutoza Masudi Juma yego yirukanye abakinnyi ngo ntago bari ku rwego rwa Rayon Sport ariko tutibagiwe ko hari nabo yirukanye bari ku rwego rwa Rayon Sport kandi bari no kuzamukana nayo none se arajya kugura abakinnyi bahenze yagiye kugura abakinnyi bahenze ikipe ya Rayon Sport kandi kugeza uyu munsi wa none ikipe ya Rayon Sport nta musaruro irerekana uhambaye ku buryo twavuga ngo ikipe Rayon Sport izatwara igikombe cya shampiyona kugeza ubu ngubu ikipe ya mbere iri kuyurusha amanota 9 nimba ni 9 na ikipe ya mbere muri shampiyona amanota 5 yego ku bwa Robert Inya yakuyemo 12 ariko kugeza uyu munsi wa none ntago na mwiza nakizeza Rayon Sport ko yaza igakurama amanota 5 hejuru y'amakipe bafite hejuru y'amakipe turi kubona ari kubagora nayo tubare ko banayitakaze riga why not Rayon Sport ubu ngubu itakiteranya ngishyire hamwe yongere igaruke mu ma ekipe ahangana kugeza ubu ngubu twatangiye kugenda tubivuga tubica ku ruhande twongera tubivuga ariko nyine abantu ntibabyumve neza ariko bwa nyuma na nyuma ukuri kuragenda kujya ahagaragara twavuze ko Masudi Juma ataratanga umusaruro kuva yaza tugenda tubikomozaho Masudi Juma ari mu nzira zo kwirukanwa tugenda tubikomozaho turabivuga ariko bigenda bishyira umunsi wa nyawo kugeza ubu Masudi Juma nabara ko atakiri mu ikipe ya Rayon Sport kuko kugeza ubu nimba bari kuvugana n'abandi batoza ntago nahamya ko bakimufite muri pro kandi Rayon Sport bakeneye ni ya Rayon Sport itarimo amakimbirane kwifata wowe nk'umutoza ukagirana amakimbirane na kapiteni umukinnyi ikipe yirutseho kuriya umukinnyi yashatse ntacyo nakwizeza aho ngaho ikipe ya Rayon Sport no kumutoza cyane cyane Masudi Juma yaribeshye kujya gukoresha ayo magambo nawe nubwo umukinnyi nawe Muhire Kevin ntago yoroshye kuko amagambo yamubwiye ni amagambo make ariko akubiyemo ibintu byinshi ku rwego rwo hejuru bitari arrogant bitari ukwiyemera
navuga ko umukinyi nawe akano yashyizemo nawe yashyizemo akantu kubwiye Mezi ngo harya ngo nta ngo ntago yigishwa ibyo ntago yigishwa ibyo akina kumukinyi yego nibyo nibyo koko kugeza ubu ngubu nimba ari imyumvire ya Muhire Kevin batwereka ko ari imyumvire batsinde ikipe ya AS do Kigali muri weekend batwereke ko ari imyumvire Masudi Juma yari yarabarambiye cyangwa se yabayoboraga nabi babitwereke nabyo batsinde ikipe ya AS Kigali nta bundi buryo bwo kubitwereka cyangwa se ngo bongere bareme icyizere mu bafana ba Rayon Sport atari ugutsinda ikipe ya AS Kigali ni gahunda ikomeye ni umwanya ugoranye ni igihe kigoye Rayon Sport kuba Muhire Kevin ashwanye na Masudi Juma aho bigejeje Masudi Juma turi kuhabona Muhire Kevin umusaruro wabaye muke turawubona ako ndibaza impamvu Masudi Juma atahise amubanza hanze akimara kumva ibyo ntago umutoza ubundi bagusuzugura rimwe kabiri uri aho ngaho bivuze ngo umutoza Masudi Juma yari ari mu makosa n'abakinnyi nabo bari bamaze ubwabo kubimenya n'abakinnyi bamaze no kubimenyera kuko no mu myitozo memo niko bisa naho byagendaga biratuma twinjira kuri Niziyimana Buduruka ari mu Mackenzi uramuzi Mackenzi ko yabaye umwe mu bakinnyi beza Rayon Sport yagize hari ukuba Masudi kugira ngo aze bamwe mu bayobozi ba Rayon Sport baragishije inama Niziyimana Buduruka ari mu Mackenzi kugira ngo Masudi Juma aze hakaba kuba buriye nyuma yaho Masudi Juma yaziye kenshi wifuza kukugambanira na wifuza kuba inshuti yawe kandi bitari bushoboke Masudi Juma haziye ntabwo we muri plane zegeze yifuza umusore Niziyimana Buduruka ari mu Mackenzi ngo arashaje hari bamwe mu bayobozi ba Rayon Sport batifuje ko Niziyimana Buduruka ari mu Mackenzi yahabwa kontara yahabwa amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport ni Mackenzi Perezida Fideli ubwe niwe wafashe initiation nka perezida ahamagara Niziyimana Buduruka ari mu Mackenzi mu biro bye aramubwira ati Mackenzi njye ku bwanjye nka perezida ngiye gufata icyemezo nkusinyishe kubera ko hari ibyo mbona turagwareka ituma y'ibihumbi 500 n'umushahara w'ibihumbi 300 niwe mukinnyi waguzwe amafaranga make mu ikipe ya Rayon Sport umukinnyi w'umuhanga nkuri Perezida Fidel ati nkuhaye njyewe aya mahirwe kuko nzi kushoboye kandi urumwe mu bakinnyi bakuze uzadufasha no muri vestiaire ya ekipe hakaba kuba Masudi ataravugaga rumwe n'uyu mugabo w'umurundi mu gihe cy'imyitozo ushobora kubwira umuntu amagambo atari meza bikaza kumukura muri pozisiyo y'ibyo yari arimo ngiyo indikesi ya Masudi Juma na Niziyimana Buduruka ari mu Mackenzi yo kuba nubwo ari muri Rayon Sport ariko we ataramushakaga bivuze ko umutoza Masudi Juma umuntu Mackenzi umukinnyi w'umuhanga yego arashaje ariko burya umukinnyi ukigaragaza performance iri hejuru nk'iriya bakenewe kugira ngo azabashe gukaruma bari abana bakiri hasi bazamuke nabo twabonye ko mu ikipe mu makipe akomeye hano mu Rwanda nka APR twabonye umusore bita Mangwende wagerageje wakinnye ari umuhanga akicaza niyo mugabo korote ariko kugeza ubu ngubu
niyo mugabo Claude siwe usigaye ubanzamo kandi akanakina match nziza mu gihe uwo yasimbuye nawe maragerageza aho yagiye gukina ariko twibuke ko niyo mugabo Claude yari umusimbura wa Mangwende kandi yajyagamo rimwe na rimwe nako navuga ko nta match nge nta match namubonyemo rwose nta match navuga ngo namubonyemo akina 90 yose ariko ubu ngubu asigaye ari titireri why not Mackenzi atakora nk'ibyo ngazagerageze akomeza hatirize noneho afashe nababana kuzamuka bari ku rwego rwo hejuru iyi Rayon Sports ni Rayon Sports igarutse mu bibazo ibibazo twari tuzi ko byakemuze umutoza Masudi Juma twari tuzi nk'umutoza uzikipe umutoza wayibayemo umutoza wakagombye gufasha ikipe ya Rayon Sports niwe navuga ngo uyise kuko kugeza ubu nimba uwo mwiryane nawo ntago navuga ngo wavuyemo warangiye hari abakinnyi bemeraga Masudi hari n'abakinnyi batamwemeraga bishatse kuvuga ikire harimo abakinnyi bakivuguruzanya mu ikipe ya Rayon Sports birasaba rero umutoza mukuru umutoza uri buza agafasha ikipe ya Rayon Sports gushaka insinzi kandi muri uko kuyibona buryo uzareba iyo abakinnyi batsinze tubirebere kudufatira urugero kuri Messi na Ramos bari abakinnyi batavuga rumwe rwose bakiri mu makipe umwe ari muri Real undi ari muri Barca bari abakinnyi ubona ko no gusuhuzanya mu kibuga ntago byabagaho ariko muri PSG Lionel Messi aratsinda Ramos bagaserebura no Ramos yatsinda bagaserebura bakorana imyitozo bajya muri lokari imwe iyo bagiye muri lokari ubwo ibyo bajya gufata byose babikorera hamwe kugeza abari abanze babaye inshuti bitewe n'insinzi rero Rayon Sports nikora ibyo ishaka insinzi icyo kibazo kizavamo yashatse insinzi nikomeza gutsindwa icyo kibazo nta nubwo kizakemuka abantu bazakomeza barakaye ariko nibishime rimwe kabiri gatatu urebe ku ikipe ya Rayon Sports itongera kugaruka nta kibazo kigaragaramo nta kibazo cy'ubukungu nta kibazo cy'abakiriye muri rusange ikipe ya Rayon Sports ku mukinnyi wabo Muhire Kevin ariwe na captain no kuri Masudi Juma nguko byari bimeze ariko Masudi Juma utarabyitwayemo neza mu gihe yaramaze mu ikipe ya Rayon Sports asizemo umwiryane asizemo ibintu bibi navuga ko asize inkuru mbi ariko birahinduka igihe kiri kugenda gicika bareyo ariko nibihangane bizakemuka niba bashaka umutoza mwiza bitari ibyo ku munwa ariko bitari ibyo ku munwa gusa bari kuvugana na Robertinho Concraves ni bafatanye babona umutoza mushya kugira ngo babashe kugera kuri byinshi hanyuma reka dusoreze kuri operation ya Yousef Rhab ndetse na Masudi Juma irambo na komando Yousef Rhab uyu mu Nyamaroc wa ekipe ya Raja do Casablanca yo mu gihugu cya Maroc uyu mukinnyi yabize ko yari yamaze no kwandikira ubuyobozi bwa ekipe ya Casa ya Raja Casablanca ko bishobotse rwose bamureka akaba yava muri ekipe ya Rayon Sports akaba yakwigira ahandi bitewe n'uburyo abona ekipe ihagaze ngo n'uburyo ijagaraye ariko ibi byabaye mu gihe uyu mutoza Masudi Juma yangaga gukinisha Yousef Rhab ngamubanze mu kibuga kuri match yanganyagamo na ekipe ya Espoir ibitego bibiri kuri bibiri akaza no kumushyira mu kibuga asimbuye aza kuvuga ko ngo Yousef Rhab ngo ibibuga nkabiriye atabimenyereye nyamara Yousef Rhab mu magambo ati ngi kibuga nkakira nticyantera ubwoba kandi najya mu mupira nkawutera nkanatanga umusaruro byo ku rwego rwo hejuru umwuka mubi ubusanaho wongeye kubyuka hagati ya Masudi Juma na Yousef Rhab nibwo twaje kumubona Yousef Rhab yahawe igitambaro cy'ubukapiteni kuri match batsinzwemo na Kiyovu Sport ibitego bibiri byose kubusa Masudi
mu kiganiro nitangaza makuru yatangaje ko ngo yabwiye Muhire Kevin ngo nayimuye ngo mu rwego rwo kugira ngo yereke Yousef Rhab ko amufitiye icyizere kandi ari umukinnyi umuhanga nyamara amakuru yageraga hanze nayo kubiyoze bwa Rayon Sport ahubwo bwabwo ari bwo bwafashe icyemezo buhamagara Muhire Kevin gute Muhire Kevin tubabarire uduhere brassari Yousef Rhab hanyuma ajye mu kibuga uyu munsi turebe ko yatanga umusaruro bigendanye n'uwo mwuka utari mwiza wagaragaye hagati ye n'umutoza Masudi Juma irambona komando ngo Yousef Rhab nabwo yashobora kibuga nka kiriya ukibaza umuntu wakiniye ku kibuga cya Nyanza bakina na Nyanza Football Club mu mikino ya gishuti umukinnyi wakiniye ku kibuga cya eto Kicukiro aho polisi isanzwe ikorera imyitozo nubwo wenda gisa naho gitandukanye n'ikibuga cy'Urusizi n'umukinnyi uvuga ko atari ku rwego rwo kujya gukina muri biriya bibuga none se wazanye umukinnyi wo kwicara Raja ntabwo yatanze umukinnyi wo kugira ngo azarye benshi nyamara ni Rhab nayo ifuza kuzamura urwego rwe rw'imikino icyo rero nacyo kiri mu byatumye Masudi Juma n'umusore Yousef Rhab badacana waka kugeza ubu ngubu Rhab Yousef ari muri Rayon Sport wasohotse navuga ngo usa naho yasohotse ari umutoza mukuru Masudi Juma ibyo bigaragaza ko ufite ikibazo ni Masudi Juma kugeza ubu ngubu umukinnyi Rhab Yousef bamubuze ibyaba ari impano ikomeye babuze impano biherewe na Raja Casablanca kandi izabafasha mu gihe kiri imbere niba datangira kuyitegura kugeza ubu ngubu ngo babashe kuba bayishyira hamwe bashe kuba yaba ekipe yoroganije ekipe iri ku murongo byaba ari ibintu bibi kugeza ubu ngubu Masudi Juma n'umutoza nabara yuko ntago nabara yuko baramutse bamugaruye byaba ari nanone bya bibazo zakata bajya bahoramo kuko uwo mukinnyi Rhab aramutse yigendeye ashobora kujya muri mukeba kandi ibyo yazabakorera ntibibaho ashobora kujya mu yandi ma ekipe kuko umunyamaroke ibyo byonyine kumva ngo uri umunyamaroke nabyo hari icyo bivuze kubona umukinnyi nanone ufite CV nkiye nabyo hari icyo bivuze kandi twaranabibonye noneho mu kibuga mu bikorwa naho no umukinnyi w'umuhanga ku rwego rwo hejuru n'umukinnyi yana kubera kapiteni ariko ntago mpamya ko muri Rayon Sport yakabaye kapiteni kuko ntago ari umukinnyi umenyereye imico yo mu Rwanda ntago ari umukinnyi wahuza n'umunyarwanda uwo ari we wese ubonye bisaba kuba no kuba yarumvikanye na RAYON Onana nabyo rero nabyo birimo aka ariko tumenye ko umukinnyi Rhab Yousef umudefanda nta kundi no gushaka undi mutoza kugira ngo bamugumane barashaka undi mutoza mushya kandi umutoza uzamwiyumvamo ntago kipe igendera ku mukinnyi umwe ariko ikibazo cy'umutoza cyo kirahari none se umukinnyi umwe Muhire Kevin bagiranye ikibazo undi mukinnyi nanone w'umuhanga Rhab Yousef bagiranye ikibazo undi mukinnyi ni Mackenzi nawe bagiranye ikibazo ubwo se abo bakinnyi na Blaise na mutatu abo bakinnyi bose na Adolphe twamwongeraho kugeza ubu ngubu nimba ufata abakinnyi barindwi batandatu hafi aho mwarangiza mukagirana ibibazo ari ba bakinnyi babanzamo kandi why not se bo batatanga ikipe bitewe n'umusaruro nuko badashaka kugumaho twabonye ama ekipe yitsindisha twabonye ama ekipe afite abakinnyi bafata akantu twabonye amakipe yari asanzwe akomeye akubitwa ibitego icyenda akubitwa ibitego bitandatu muri match imwe ubwo ibyo bishatse kuvuga iki abo bakinnyi hari ibintu bibi bakoze mu kibuga cyangwa se abo bakinnyi ntibishimiye umutoza muri match abakinnyi batandatu nimba batakwishimiye ha kandi ari abakinnyi babanzamo ubwo utegereje iki kindi
wowe wanakibwiriza ahubwo ukagenda none se urajya kuba mu bantu batagushaka kintu ushaka kandi nyine kandi uziko uwo muntu noneho nyirurugo yakubwiye ngo singushaka wahaguma Rayon Sports nibona umutoza mwiza n'impamvu tuvuga ko Robertinho yababera umutoza mwiza nuko yanyuze nuko ntago nakongera kuvuga ngo nuko yanyuze ahubwo nuko ari wa mutoza uzakazaje gukora niwo naburyo bazungu tujye tubafatiraho urugero ni babantu ubusanga ibintu bye byose abikora ku murongo n'umuntu uzi icyo gukora n'umuntu uzi icyo ashaka afite intego afite kandi intego ihamba hagari babantu bafatira intego hafaha ni babantu bafatira intego mu birere bagafata intego ikomeye kugira ngo babashe no kugera kuri bya bindi kugeza ubu ngubu dushobora gusanga hari umutoza wo mu Rwanda utekereza akazaguma hano mu Rwanda gusa kandi mu gihe abandi batoza baba batekereza akazajya gutoza n'indi kipe yahandi rero ku ikipe nka Rayon Sports Masudi Juma kuba yagenda nge nta kibazo nabigiraho ahubwo bashaka undi mutoza vuba bitarenze ibi byumweru nka bibiri kugira ngo ikipe Rayon Sports igaruke mu murongo mwiza ijye muri ya makipe azatwara ibikombe bya championnat na hano mu Rwanda abashe no kujya mu mikino mpuzamahanga dore ko afite n'abakinnyi beza cyane